ashima buri madini yose ari aho abumvishije uko twawe nabo bakaza basengera urugo rwacu icyo nsaba igihe n'igice feti tulwawo kasita twafunye apologies abantu banyine nga buli omu agamba mutuweeyo olunaku mu nnaku 11 naye nkusaba okibanga tekimenya tteeka mukozi wa Katonda kino nkyogedde mu Luganda osobola okukiwulira oba n'omulala yenna akiwulire bunekozadde akukwira mu ngoma n'ozina nkusaba wumbe namwandu w'omugenzi mpuzi n'abaana bo sitaani tabaka kunyagaako mu kiseera kino ekibi eky'endowooza ey'obujiji sitaani waakolera. Tuli mu kuziika abadde driver wa Pastor Bugingo tuli Sembabule mu ggombolola y'Ebitakuli akaseera kano kennyini omwami ono agenda kubeera nga agalamizibwa ku bijja by'abajjajjabe abadde amanyikiddwa ennyo nga Uncle Richard amanya g'amatuufu ye Richard Muhumuza yakubwa masasi fenna embeera eyo twagitegeera yaliwo eyatuukibwa ku Pastor Bugingo nti gwe bali balumbye okusaanyaawo Mukama Katonda n'asobola okumuddiramu n'asimattuka amasasi gano ne gakwatamu abadde driver we kaseera ka nnaku nnyo nga tuli lw'Ebitakuli gye bagenda okubeera nga bamugalamiza olunaku lw'olwaleero embeera bw'etyo bw'eri obuyinike bungi mu baffamire Pastor Bugingo ennaku nnyingi amaziga gamuyitamu alaba ng'aziika munywanyi we kyatasobola kukkiriza nti ye bwe babadde banonya ate n'asimattuka embeera ya bujiji nnyo yabunge omulaba embeera gy'ayitamu si nnyangu n'akatono. Tegejo mbabarire kumusoma izina ryawe ibyo ntago urunyarwanda mfite rukira mu kanwa. Imana ishimwe abatanze amazina Tegejo John wanjye n'Icyenkanzi Richard ni muramu wanjye niba ukurikira umugore wanjye ariko maje gushimira abantu mwese mwaje guhagarara natwe ndabashimiye mu by'ukuri kuza kudufata mu mugongo Imana baheze umugisha iyi nkuru yabereye mwese mukaza muri urugo mugakora umurimo ungana utya ndabashimiye mu by'ukuri bashimiye mu izina ryanjye bashimiye mu izina rya Kayumba bashimiye mu izina ry'uyu muryango mwibare kutaha muri urugo ahangaha hari inshuti eshatu hari za Richard hari za Kayumba hari za Mushatsi ndabashimira mwese yombi tuyitatu ntabwo ngerera kujya kure kuvuga cyane ni amagambo menshi ngira ariko ndabwira umuryango wa familia Mushatsi Kayumba n'abarumuna bawe iki nicyo gihe cyo guhagarara mu nshingano mukura abana ba murumuna wanyu mukabayobora dore ni n'abakobwa benshi mukabigisha mukabasura mukabashingira mukababyara nk'uko bikwiye umugore wa Murinda agenda kubwiza ukuri ngo wihangane nta kintu akubwira ntabwo ari banjirijeho sinabi bizasorezaho haba ari ahandi hantu nk'ahangaha wigeze kujya nawe ujya gukomeza abandi ndagusanga ukomere ndakwihanganisha ngo wihangane kandi wihanganisha abana bawe
ntabwo nzi uruganda rwa Mutayi ariko jewe abanyarwanda bavuga ngo usige mu kirago ni ukizinga watandikanye na Murinda none gusiza inyuma hagara mu nshingano w'abana ubu umugore kandi ubu umugabo ariko ntuzatinye kuko ufite Imana kubwari cyane kandi tuzaje hano tuzasengana njye umunsi wa mbere ntiyambona njye wa kabiri igihe dusenga arambona angura hasi muri tenti anzamura ku gituti ntari umushumba ngarada mu rundi wa kabiri nanone arambona angura mu tenti aranzamushyira ku gituti nenda kukubwira ngo komereza abana mu mwuka ubarere mu mwuka w'Imana kuko nese n'umurokore icyo ndi ntabwo nava ngo nukurokoka ataranirokoka yari umuntu kandi ubwo abafamili y'inginda kuzi ko abayizi barayizi nta muntu ajya kuvuga neza nka Richard nta muntu ugira imbabazi nka Richard ubusa vuga ngo iki yavugaga n'umuntu ari waruta ari umuruta ugasanga aramubyinirira ugasanga arakubyinirira ugasanga aranezerewe sinzi uzasigarana icyo ngicyo ndaherera ku bana bari cyane abagiye batabona cyangwa se sandi nafena tujya kubawo yewe byoma abeko n'urubimbirwe nebigambe Richard akompere kirumu cy'emirembe tuyanziza nyo tuyanzigese bo bale nyo we bale dala kimu na mumba wa mu twandi bade tusasa sirati mugnange kulika embeera jiwayitamu neto wali mu yamusaasidde ne katumusasire mu lujjudde sebo kulife yatugendako tukirize tugera kwaniriza abantu betulina wano tulinawo ba RDCs naye nga twaniriza omukulu Justin Mbabazi RDC Wakiso tulinayo wano tulina omukulu Deputy RDC omukulu Serwaji Faizo ono Wesembabule tulinayo wano tulina omukulu Ali Subuga Deputy RDC Nansana naye tuli wano naye tulina omukulu Faruk Chilunda oyo ye Deputy Press Secretary from the Office of the President, tulinayo wano DPCC Babule, tulinayo wano David Wills, atera netulikuwa twako Honorable Namukuta Brenda, Women MP okuva Kaliro District. Tweyanziza nsabo. Urakoze nasabaga abana b'iki gice entebe noshaza abaci mbasa kwimukaho abantu abarganira bashitama ubu tutegereze izindi konkananisha abantu bari kugamba murafutiho naza kubaku naza kushakubi nabwo hati eje kubana frag tumurebereho omuzidara kukwata guherezo ri banyimuka imuka godi igirina ija muzeye kubana abo kuba network anubwo kukwata gine ibishani Imana ishimwe sinishima kugupfa kwa Richard uretse ko nishima ku bwacu abafite umwuka uhumeka nk'aho yashoboye kujya imbere bakaza guherekeza Richard nicyo nishimye Imana ifashe kuvuga kuri Richard amazina ni Nkubana Franka Richard ni muramu wanjye umugore we n'umushiki wanjye twarabaye rero kubwa
rwa Richard ahubwo ururimi ni imanzi nahoze ntekereza ku kintu gishira ubwoba ku mubiri w'umuntu usanga ari ururimi kubasha guhagarara ku ntumbi ya Richard rukabasha rukavuga rugasobanura imanzi cyane. Kayumba Imana igufashe n'umuryango wanyu natwe Imana idufashe Richard tukavanga amaraso Imana wongere nayo PDF yo Richard yakoreragamo yongere ifashe n'ito saryo yararimo yongere ifashe n'abantu bose abazi Richard. Buriya umuntu ntabwo akundwaho ubwiza cyangwa imari cyangwa ibintu byose, umuntu akundwaho urukundo kiki umuntu uko yaba asa uko ariko kose ariko afite urukundo n'icyo abantu bamukundaho n'icyo abantu badukeneyeho. Rero Richard n'abantu ari benshi yari afite impano y'urukundo. Richard mu muryango wacu nk'aho yashatse ntaho yari agitinya gukandagira kuko twari twaravanze amaraso n'ibitekerezo n'inama zigirwa mu famire, buri kimwe cyose Richard twabaga turi hamwe nawe. None Richard Imana iramuhamagaye iramutwaye, niko bimera. Turababaye nk'abantu, UPDF irababaye, ikanisa yo ku isi irababaye, ahubwo ndatekereza ko ijuru ari ryo rishobora kuba rifite kwishima kubera kwakira Richard. Richard yari umurokore, kandi buriya umurokore arokoka akurikije kuri kamere, kuko abanyarwanda bajya bavuga ngo kamere ntikurwa na reka. Umuntu mubi ntabwo akizwa n'uburokore ngo nuko yarokotse, ariko umuntu mwiza ararokoka agashyitsamo. Rero ntabwo ngiye kuvuga byinshi, Richard aratubabaje, ni ukwihangana. Asize abana, ntabwo asize ubusa, asize nyina w'abana, icyo yamurwaye hafi kugira ngo amugendane. Yari amaze igihe gito yavuye Mengo ku irwariro, kuva ayo mezi y'umwana we amaze 2. No murareba ko bamufatiriye. Jyaho bavugiye ngo Richard yapfuye, navuze nti Jovie niwe yarwaye nta kindi. None rero Jovie wihangane, ngo Imana ikuyeho icyo ushyizeho amaso nijya muri uwo mwanya. Twese ubu turavuga twizeza n'akamaro twagira n'iki byose, ariko Imana yonyine aba yihagarara ahangaha. Imana idufashe. Ufite icyo atekereza gitekereze neza ku bana ba Richard, ufite icyo atekereza gitekereze neza ku rukundo rwa Richard, arukunda abana be, arukunda umupfakazi asize, kugira ngo
tuzabona ikizatwibagiza Richard mu gihe cy'imbere. N'ibyo Imana ihereze Richard ikiruhuko cyiza. Pastor Bugingo, izi zibe nk'inshingano zawe. Tugarutse mu maraso buri musaza wa Joviya mu muryango utari mu mwuka w'ubumana. Rero dufatanye guhagarara kuri Joviya nk'abavukana na Joviya, nk'abasaza ba Joviya, abase wabo, nk'abana byaye. Nibyo Richard Imana imuha ikiruhuko cyiza. Bagarama abantu mwe twemeranye ducunguze igihe umwete abantu ni benshi cyane. Bagarama abagenzi. Imana impera umugisha abantu bashoboye kuza kudufasha guherekeza Richard. Bishobotse tukyali lw'ebitakuli mu kuziika Richard Reva wa Pastor Bugingo. Wabaddewo ebibuuzo bingi ku mimwa gy'Abannayuganda ababuuza nti ye maama omugenzi gwe batatulagaako ddala kituufu omwami oyo yakubwa amasasi nga bwe batugamba? Saawa eno tuli mu Lumbeerwe ng'agenda kubaaziikibwa olunaku olwaleero. Bannayuganda babadde n'ebibuuzo osanga kino abayamba okukkakkana ku mitima ne bategeera nti wamma tulabyeko ku maziika ge. N'olwekyo Bannayuganda babadde beebuuza ebibuuzo essaawa okwekakasiza nti omuntu oyo ddala kituufu yattibwa kubanga ali mu kuziikibwa olunaku olwaleero. N'emmotoka ya pasita mwe babakubira ebadde terabwangako, basobodde okugitulaga nga bagitutte ekibuli ku poliisi nga bakulaga ebituli by'amasasi bwe gaakubwa. Omwami oyo ku sayidi we yali atudde, amasasi agakubwa emmotoka gaali gawererako ddala. Bw'atyo teyasobola kugasimattuka, era olunaku olwaleero ali mu kuwerekerwa ng'agenda kuteekebwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nimanengo bana abo ajenesha kama ya n'umwana mushaka nakweshengereza mu mwana wanje kwatira abana abo government eje yawe iki eje yamushatse eya numero hariya Joviya gutakushika hariya kabure cyo okuba ukakandi kuza kumero umushatse Richard banga muhezo umuco abishaba abo baramuhona abo uko bari banywana benshi baza hibamba Joviya nanga akwatse government obonani ngamuba government ubuke none umwana mushatse konka hari no government eje kuri munonga eje yigure bemberwa Pastor Bugingo. Pastor Bugingo ni ushima nanga kweza umuca niho kureba amativi kinkashikayo konka bashitaba bangambira ngo Joviya nawe yabare no kumuzaza no bakeza umuca zeyo ndo muzeyiri abako muzeyiri n'undi ebiri abana tika bari baganyo nabari bahati nza kushabara hanga ngubanye nabo bemereraha n'abana aba muri bishagama yubaru kurugamo wanyine haba kuba mutazarwa bazayiri babiri ariko mushagama ibiri ikintu wanyine mwe n'abana abo ndina n'ekiti kuko ndubona umwama higira zero bibi ndiyaka abo ngabo bapfuvuze barahagije. None mwebwe abanyu murabazi ni cyewe abo bana bakomokaho mu mubiri kuko nigena rume wabo igiti Joviya na abo kuko bagiye Joyce rihe bano banaza kucerereza abo kuba ninde babo cyabo yaba Joviya nawe ntabwo bambe rero kubi bano nanishaba abone ijana nabo nimwe bare n'abasima kuko we tukabura nyuma bukanga wayemerera nk'abasima Joyce rihe ego mukuru wa data ogo eke yombekire hariya ayombekira makabiri ayombekira wa numwe ayombekira kuwibi hasa
abana ababaije ekera hariya ni imvango nengana na gani mbona Joyce abana Imana ikuze umugisha kuko ni wowe uri kwa noma hariya aba bana nibaza tubamenye nubwo nenda gusaba ikintu ihanga ryarahanga riya abantu mwena ni mayo mwatahe ibintu byanyu nete yitwaje ne byona na byona kuko mwena nanisha ngo ndayitwa abandi abazike nkanya niho naragahari hariho kinataho ikindi kureka nanigira ngo twataho yaba kiyo buri muntu wena kataho contribution y'abana aba okubaragaje kabara okubara abo kuba tubakuza kuturaha munonga ubundi bagara ko mu mashomero omukazi wo kabere narebera ruwiba dore kamwe kona mwenu twitereje kurako nanga natezo nza kukikora mwenu Kasime president wetu ni hangeri okutebekana saje nariche dugu okutende kwaje haza kagumisiriza haza kanguru kugira ubuyire atizo taga echadi taga muhezo muci esha batumara tuje chansa jarafika tworo mu gurso amazina ni Daniel Rwagarama nje mukwe omukomu nanye nasima ntanga kwikabahizoberi kambanze sine amahiga y'ihanga ryetu na president wetu atindire tuti nasima mnonga na pastor Bugingo muryango w'abatambira mwese Kayumba na bene so n'abatambira mwese aho muri iyo niko bivuga ari igihe cyo kubyarwa ari igihe cyo guseka ari igihe cyo gupfa kandi ngo amakumi y'umuntu natatu hariho ubukwe buri cyadi yakoze ubukwe yaravutse n'ubwa mbere bwa kabiri yararongoye bwa gatatu aratashye kandi Richard Imana ishimwe yaraturwaniriye yajya mu ngabo zacu araturwanirira kandi acyuye igihe cye ntabwo yahemutse ntiyananiwe ntiyabaye dizata Imana imuhereza umugisha shima Pastor Bugingo n'ubutumwa bwawe bwiza nawe ibyo wakoze byose Imana iguhereza umugisha ikanisa yawe ariko cyane cyane umuryango wa bene Gatambira baramu banjye n'aba data bukwe ariko abantu kutamenyana ni ibintu bibi cyane kugira ngo umuntu ajye abonanira nk'aha be kumenyana si byiza abenshi ntabwo banzi ariko njye bamwe ndabazi nk'akajengezi nakwiki n'akayumba n'abandi ariko kugira ngo tubonane n'abana bacu ntituzamenyane tukazashakana tutabizi simbizi rero dukwiye kuzashyiraho uburyo rero tukajya tumenyana mu muryango ntituze nk'uzu uyu munsi uw'amakuba ntibamenye ngo yitwa nde rero bantu b'Imana Bible iravuga ngo mu biro byo hambere gukunda kwa benge kuryahura abantu ntibakimenyana kera abantu barasaba umuryango w'abatambira wari inshuti zacu njya gushaka mu batambira kera twari arashaze kunda nabase n'abasogokuru wanjye ngiye gushaka umugore wanjye beraho twatanze inka yo kwica rero ane Pastor Kigabo ndashima Imana kubw'uyu munsi kugira umuryango amushatsi uri aha ngaha n'umwana watahe azwe n'aho ajya Imana ishimwe cyane ibihe kubaho n'itegeko umuntu aravuka kandi agategereza gupfa rero igihe cye cyageze ahubwo abana be Imana ibarinde n'urugo rwe umukobwa wihangane ntabwo ari we wa mbere urwane ku mfubyi zawe niko Imana yaguteguriye nawe Kayumba na bene so uyu ni umuryango wa so ntimuzahemukirane Imana ibambere umugisha n'ayo magambo simvuga menshi kuko agahinda ni kenshi urakoze muzee murareba umuntu mukuru nk'uyu cyangwa nk'abandi kuza nkaguhagarara imbere n'abantu bakureba ntabwo ari byiza iminota umwe duhereza undi kandi utira utakihandikise ntamuina tikwenda ndijo mukamasimwe amazina nagaga mwahurira na Pastor Paul Kigabo wetu ni ishara musasiro kukererwa Kayumba na family mukakimanyijo Kayumba na muramu wanjye nashobora munyanya zo buno kurata
nyewe munyanya zo yambikira kanterera isumu kandi kashaga manyine yo ritera no hazanterera umukasheshi ni tandukuru ndo muntutsi kandi ntene kunda akikore nagumizamo nazoko naterera kayumba namugira nti ngumirwe narondo kunako basafite gaho ritera no byarema mbone nza kujaho izo byo kuziga abina kwatarisa nabo baba yo nababwera n'entutsi twatunga motoka konke kitwavuga naho ifani hano nango isi yona tujya ntaba twashaye mirundi eshatu umurundi gwa kashatu motoka nka 20 ziri habuseraho zaremeraho twafurensi yegine namuyizi emyende yegine mugirebeje biri mbona umusatiro kuje nkererewe nasimara hanga munonga ahabwe izoberi nasimara hanga ahabo kugira hanga yateka tekere natekwa kukikora mukamara hanga abanye no muringa bagira ngo nyino muringa ko ijote go mukono ebintu byona tibitu mbone iginesi esi nabagetensi nishaba mukazi wa murinda ngo hame kayumba na barumuna bawe nabanyanya ko nabanyu bona barakwatwaho ne 20kwatwaho nimbashaba ngo muhame egine bagetensi esi ne kigambo cyo nyankore hariho ebintu bina mazina hariho murisa hariho mweshezi hariho muhingi hariho nabagesi mbona hariho musi kubagesha bayana kuburo wayima babura wayima habaho shaha yokse ngo bagumana basa esane gumana igenda neza harigari nabatangana bareta kunu yese iso ne bwato mutwe nashuma esano mbone gire bagetensi etura ne tusa buri muntu wena kimanye mbone urire cyamukire hagufu ogubu yamusa nyecha karene eso ndijo esenukwetaha esi tehereze tiza neba yakutiza mani egakushorramu neba yakutiza obwenge bagira ngo akuzire neba yakutiza umwana murungi wo mutigazi akushorra emkwaka neba yakutiza umusheja murungi nkogu mukazi wa murinda mbwe n'umusheja yamutwara ekutiza amashyogente umukasheje bakushanga shumbiro wananka nekutiza hono bworo n'umukasheje kwitungu esigi nukweta murinda mukama muhicyumuro kirungi hati kutunga nka pasita kigabo kikabere kiriki abias muganga ijaha urusoni ijaha mwemerera mwembya mumarene mbe ijaha nabashoma nimbenda wabara kwimuka nitaho ndijo baza muganga beko nkoko no mwana gumisamo mukijya nisima ranga awensa nungira hanga yatereza Tengo musima abo aracyari gupfa kwerekana musima mutwara mwene musima abantu mwena abija kutwatiraho yena chairman wezobere wo mukoro gwa mwenda ukerukayo konkansi sima abantu mwena kwiha bo batwikira murinda abatwatireho abaresire kitoki abaresire buri kantu kona akutwakosa mukoro buri muntu weno yijaha nyuma yangu yareba ahifaho yatunga cyo kutomunda nimbaza kusima kayumba yabare kuzumukomu kwa mwana mukuru akushangaha twatanise twakora budget hamwe twagomeza mutwakora uforo twatarise tiri kunagirire tutambwira hamwe twaronde byo kosa kokahanga twasa twaritunga esimba tumwine utandikira hamwe mukorogo twakwatanisa mwe twaguhendera esimba omuchara iva horemere nyanya murinda akomukago gunyine niyo wagoresero mukomu oyemerera hori nambo nakuyagisente twarago mu ruforo uje nkuherezente murinda mukama hafi tekatekire nyuma hari akutware ebe bashobezo mu nsomu abikusasire akutwara no mukanga warahanga utaho narebaho umuntu mukuru Hussein Muhora radio TV mukuru mbaramu ninkurira se wemera abantu bakurebe bari muhagize wa timu MK nakuri baramura nyenda kwijisha hakura ni totali cyo turebe so ursonani sabandika niwe tuzagumana yapata support gino mucyaro mukama rahanga mwinda mutware ahamteka tekiri mwebare munonga mwebare kwisha muganga atakaga mbere honareba bego musamere yagisa emetwaro 20 yabasa kwika hwaha konka
Debi bamukwe kagamba. Mwebale munonga basebo. Bwatutyo nga tukyali mu kuziika abadde driver Pastor Bujingo. Omwoyo gw'omugenzi tusaba Omukama Katonda agulamuze ekisa. Abantu be ababadde bamubeera okumpi ku lusegere buli avaayo okumwogerako amwogerako birungi byereere. Abadde omuntu eyeeyisa obulungi mu kitundu wadde abadde munnamagye naye nga bw'oba tomumanyi si kyangu kyakulowooza nti nno oyogera na munnamagye kubanga engeri gy'abadde akwatamu ebintu bye si yabadde omusajja ow'amalala nti olw'okuba abeera mu mmundu atandike okujooga abantu ku kyalo. Abantu bagamba nti bamusaaliddwa nnyo kubanga abadde mutuuze omulungi, omutuuze abeereka naye ku kitundu